uyu munsi ngiye kugaruka ku gice cya kabiri cy'amagambo yavuzwe na Napoleon Bonaparte. Tunamuveho dufate n'abandi, niko bimeze. Nizambona amagambo ari menshi, nzanza n'ibice bibiri, hanyuma dukomeze twe kuzavuga ngo tuzagaruke mu gice cya kabiri ubutaha. Now wenda ushaka ko nzamugusubiriramo, mugusubiriremo. Ikindi nutanabishaka ushaka no guca kuri mbuga nkoranyambaga YouTube channel -, ugakora subscribe ukajya uyabona. Ushaka guca kuri Instagram -250, nabwo ukabona amagambo yagiye avugwa n'abahanga babayeho kuri iyi si. Niko bimeze. Niba uri tayari na Napoleon Bonaparte, twagiye. Ku munsi w'ejo nakubwiye ko Napoleon Bonaparte ari umwarimu, yabaye umwami w'abami, umujenerali w'umurwanyi wabayeho hagati y'umwaka w'1769 kugeza umwaka w'1821. Yaranze intangiriro y'igihe turimo, ibyo bita epoque contemporaine. Yavutse ku itariki 15 Kanama umwaka w'1769, avukira mu Bufaransa mu gice kimwe giherereye mu nyanja ya Mediterranea. Yaje gutabaruka ku itariki 5 Gicurasi umwaka w'1821 ku kirwa cyitwa Saint Helen. Ni mwene Carlo Bonaparte na Letizia La Molino. Yashakanye na Josephine Bohame, umugore w'impindurambatwara wanagaragaye mu cyiswe Consira, nkuko nabibabwiye ku munsi w'ejo. Iki ni igice cya kabiri cy'amagambo yavuzwe na Napoleon Bonaparte. Umuvuze ntabwo wajya kure cyane ya Revolution Francaise, impinduramatwara y'Abafaransa nk'imwe mu mpinduramatwara ikomeye mu mateka y'isi, nk'imwe mu mpamvu zatumye haduka ikirangire mu mateka Napoleon Bonaparte. Muri iyi mpinduramatwara humvikanye cyane abaturage b'abakene, aba sans-culottes, barwanyaga umwami Louis XVI n'agatsiko k'abakire k'ababourgeois na clerige. Napoleon rero yari intwari kandi yagize uruhare runini cyane mu mibereho y'isi dutuye mu rwego rwa politiki n'imibereho myiza n'ubukungu, ku buryo Abafaransa benshi bavuga ko iyo Napoleon adapfa akiri muto buri Mufaransa aba ari umukire, babihereye ukuntu politiki ye yazamuraga imibereho ya rubanda rugufi. Yabaye umwami w'abami w'umurwanyi utagereranywa. Nibyo, hari umwarimu umwe wigeze kwandika igitabo witwa Gowet, aravuga ngo Napoleon yumvaga isi yabyazwa umusaruro birushijeho, noneho rubanda rwa giseseka rukabona imirimo. Bigatuma buri muturage wese uri ku isi azamuka. Yashyizeho amategeko mbonezamubano ndetse n'amategeko mpanabyaha, hari nk'ayitwa code napoleonienne. Aya mategeko na magingo n'ubu ngubu ibihugu byinshi biracyayakoresha. Hari amwe mu magambo rero yavuze yahinduye ubuzima bwa benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Ijambo nashorejeho ku munsi w'ejo ni ryo yavuze avuga ngo uko ikiremwamuntu cyakwikarakasa kose gihunga ishyamba, ntibizakibuza kugendera ku itegeko ry'ishyamba. Nabasobanuye rule of the jungle icyo bishatse kuvuga. Ni itegeko Napoleon yavugaga, ari igitabo nigeze gusoma kivuga ko ibiremwa byose bigendera ku itegeko ry'ishyamba. Akaruta kandi karakamira. Guturuka mu bivenyanja, ibifi binini bimira uduto mu ishyamba, ibiti bihora birwana no gukura, ibirushije ibindi kwegera ijuru bikaryamira ibito. Niko bimeze, ibiti binini biraramba, ibito bipfa vuba. N'umuntu yahoze mu ishyamba no ku nyamaswa mu ishyamba, niko bimeze. Inyamaswa z'imbaraga zidigino. Nuko nguko bimeze. Ubundi ngo iyo hatabaho umuriro, ikiremwa muntu kiba kikiri mu ishyamba, kubera ko umuriro niwo watumye ibintu byose biriho bikura, unatuma n'ikiremwa muntu kibasha gusumba izindi nyamaswa zose mu ishyamba mu bwenge. Ubwenge bw'umuntu bwakujijwe no kuba umuntu yaravumbuye umuriro, akabasha guteka ibiribwa, bigatuma igifu kigabanyirizwa akazi kabwo. Hari umuhanga wavuze ngo iyo igifu kibaye gito, ubwenge burakura. Uko igifu kigabanuka niko ubwonko bukura cyane. Umuntu yamenye uburyo bateka ibiryo bikajya bigera mu gifu bisa naho n'ubundi byoroshye, igifu kikabisya mu kanya gatoya, bituma ubwonko bw'umuntu bukura. Umuntu agira ava mu ishyamba ategeka n'inyamaswa zose,
zindi nuko nguko itegeko ry'ishyamba rimeze nabyo na Paulo yavugaga ikintu cyatumye ubwonko bw'umuntu bukura bukarenga ubw'izindi nyamaswa n'umuriro iyo umuriro utabaho tuba tukiri mu ishyamba ariko na Paulo ntago yizeraga yuko twavuye mu ishyamba burundu uko ikiremwa muntu cyakwikarakasa kose gihunga ishyamba ntibizakibuza kugendera ku itegeko ry'ishyamba n'ubundi bifi binini bimira duto nuko nguko isi imeze tugeze mu gice cya kabiri cy'amagambo yavuzwe na Napoleon uyu mugabo yaravuze ngo iteka uzahora utsinda abanzi bawe uzanahora ubatsinda kereka igihe bazavumburira amayeri ukoresha mu rugamba rwo guhangana nabo igihe cyose ukibarusha amayeri uzahora uri hejuru y'umwanzi wawe igituma umwanzi wawe akurwanya bigakunda nuko akurusha amayeri cyangwa yaranakuvumbuye yaravuze ngo ikizakubwira kuri umugabo w'ibyemezo bihamye nuko amagambo amagambo nka ariko iyaba iyo bigenda gute nako ataba mu magambo yawe ayo magambo yataba mu nkoranyamagambo y'igitabo cyawe cyo mu bwonko anga uri umugabo w'ibyemezo bihamye kuri Napoleon kuvuga ngo ariko iyaba no fata icyemezo ibyo byo kuvuga ngo ariko no kuri Napoleon nago byemewe uyu mugabo avuze ngo urupfu ntacyo ruvuze ikintu kibi cyane kinateye ikimwaro gikomeye no gupfa uhagaze yaravuze kandi ngo kabone nubwo umugabo yansaba kumusoma mu kibuno nabikora igihe cyose mfite ikintu mushakaho kabone nubwo umugabo yansaba kumusoma ku rwicarizo nabikora igihe cyose mfite ikintu mushakaho Napoleon yari umwihanduza cumi uyu mugabo yaravuze ngo inshuti zigomba kubana ariko zizirikana ko umunsi umwe mushobora kuba abanzi bakomeye mwakundana mwagira ibihe byose mwacamo mu buzima uyu uzirikana ko umunsi umwe mushobora kuba abanzi bakomeye uyu mugabo yaravuze ngo umuntu w'ikigoryi nuhora atekereza ibyahise umunyabwenge we ahora atekereza uyu munsi none ejo ntabwo uzi niba uzanahageze hanyuma injiji zo zihora zitekereza ngo hazaza niko Napoleon yizeraga ibintu kuvuga umuntu w'injiji kurusha izindi ahora mu byahise umuntu uzi ubwenge atekereza uwo munsi none uw'injiji kurusha izindi we ahora hazaza Napoleon yaravuze ngo sosiyete itagira idini imyemerere iyobokamana yaba imeze nk'ubwato butagira amerekezo Bibiliya ni igitabo nk'ibindi byo gufasha abantu kujya ku murongo kuko baretse bakiyobora basubira kubaho nk'inyamaswa basubira kuba mu ishyamba uyu mugabo yaravuze ngo iyo ushaka kugumya kubaho uri hejuru y'abandi uri uw'ikirenga usabwa guhora uhindura amayeri ukoresha buri mwaka byibuze buri mwaka cyangwa buri kwezi hindura ukuntu wabagaho nibyo bizatuma ugumya kubaho uri hejuru y'abandi Napoleon yaravuze ngo inzira nziza yo kuba ingaruzwa muheto n'ubukene ni ukuba inyangamugayo ngo nta nyangamugayo ikira niko Napoleon yavuze Napoleon ari amagambo ariko ngiye nemeranya n'uyu mugabo ngo inzira nziza yo kuba ingaruzwa muheto n'ubukene ni ukuba inyangamugayo abantu b'inyangamugayo ngo ntabwo bajya bakira reka uyu mugabo yaravuze ngo iyo ushaka kuba umuntu ukomeye kuri iyi si izeza abantu ibitangaza ariko ntugire icyo ubaha politiki nyinshi zishingiye ku cyizere uha abantu ariko kiraza amasinde iyo ushaka kuba umuntu ukomeye kuri iyi si izeza abantu ibitangaza abantu ariko ntugire ikintu ubaha ngo politiki nyinshi zishingiye ku kwizeza abantu ibitangaza ku cyizere uha abantu ariko kiraza amasinde niko Napoleon yavugaga uyu mugabo yaravuze ngo inseko y'umugore ishobora kuba igisasu cya kirimbuzi rimwe na rimwe buriya ntugashukwe n'inseko y'umugore kubera ko rimwe na rimwe ishobora kuba igisasu cya kirimbuzi ishobora kukurimbura rimwe na rimwe niko Napoleon yizeraga hanyuma yaravuze ngo iteka tugenda twihuta igihe tugenda twenyine ubuzima ikitwica ni ukwigereranya ugenda gake urebeye kuri nde uri umukene ugendeye kuri nde w'umukire kamere ya muntu yuzuye ishyari byose bishingira ku ishyari impamvu utanyurwa ni uko ugendera kuri bagenzi bawe kubera icyo ugendera kuri bagenzi bawe wabaye wowe ko mutavutse kimwe mutakuze kimwe mutabayeho kimwe nubwo mwanavuka muri impanga mugira ubuzima butandukanye
iteka tugenda twihuta igihe tugenda twenyine ubuzima butwica kubera kwigereranya ugenda gacyo urebeye kurinde uri umukene ugendeye kurinde kamere y'umuntu kubera ko yuzuye ishyari niyo mpamvu tutanyurwa buri gihe ubaho ugendeye kuri mugenzi wawe uyu mugara avuze ngo umugabo nyamugabo asinzira amasaha atandatu umugore nyamugore asinzira amasaha arindwi ariko injiji zisinzira amasaha umunani umugabo uhamye buriya amasaha atandatu aba ahagije yo kuryama ubundi ugasubira mu kazi hanyuma aravuze ngo muri kamere ya muntu nta muntu n'umwe uzi ngo icyiza ni ikihe ikintu ucyita ko ari cyiza ushingiye ku iki ibintu byinshi byagiye bisenya ikiremwamuntu byagiye bituruka mu by'ikiremwamuntu cyita ko ari cyiza ikintu cyita cyiza ushingiye ku iki ushaka gusanga icyo bita cyiza ari cyo cyakurangiza uyu mugara avuze ngo burya ntibazababeshye imana ihora mu ruhande rwa wa muntu uhora ku ruhembe rw'urusaso imana ihora ku ruhande rw'ibifi binini nibyo Napoleon yashakaga kuvuga uyu mugabo yavuze amagambo menshi twavuga ama episode bukira bugacya ariko iryo nasoreza yaravuze ngo nta kintu kigora nko kumenya gufata imyanzuro nta n'ikintu cyiza nko kumenya gufata imyanzuro ubuzima bwose tubamo kuri iyi si bushingiye ku myanzuro impamvu uri umukene ni ukubera imyanzuro wafatiye ubuzima bwawe yatumye ukena impamvu uri umukire nawe ni ukubera imyanzuro wafatiye ubuzima bwawe iyo myanzuro niyo yatumye ukira iyo myanzuro niyo yatumye ukira aya ni amagambo yavuzwe na Napoleon Bonaparte igice cya kabiri igice cya mbere twakivuzeho ku munsi w'ejo niba yagucitse jya kuri YouTube channel dash kora subscribe urebe n'andi magambo yagiye avugwa n'ibikomerezwa bikomeye ushobora no kujya kuri Instagram dashimwe gutyo ubyumva mu kinyarwanda 250 kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi kore follow kuri Instagram tujye tubana umunsi ku munsi.